aka ni ka kandi kakabandi mwambiye kaje jo bundi eh dore nako ariko nagasuma eh karanyemeje nagasuma gusa ibyo ngibyo kaba karabyigiye he niko sha ubundi bi ni ibiki ba warikoze ubuse nkaho buri mu mbazi iki nje kabwiye cyakabwiye umwe muri mwembe kakana karasuzugura ngo niwe kabwiye niko shangi uranze emenye se ngo bimarira iki kutangaburira uko ni kuvuza shaka do ntasore kakanura kazi hey none huratinye shiro mu gatangavu ikindi kandi sinzongeye kubona muri karitsiye gira vuba genda ubu noneho bivuze ko kano kana ariko karika yoboye amabandi yose y'ibyo kurya muri karitsiye ko byagenda kose niko ibyo ngibyo nikabyibagirwe ko ndenda kugakosora ubuso mu gatukambiye turakoresha iki aya mwebwe nimucomoke mu kavumo nange yarahanze bukeye Chiroringa, hey, amaniga kayo yominga, yoyomi, amaniga kayo yoma, amaniga kayo yoma, yeah, yeah, ratamani, amanuka murireke, yeah, yo, oh, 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 ah, hingi ndayo zomunisi michinda yiga. Ibyuma byose twanyweye noneho tugeze no kumata maze gusirimuka rega no gusirimuka kaza ari ugukena ari kuva muri analog ujya muri digital aho tugeze nago rero tukeneye gusoma bya byuma ikirije barajyanangaje sarko man muri iminsi twaraburisha cyo man no sindi kubiza bisanzwe biba amata mani mu bavuye ariko kuraburiza mani we muhumure urankoga nabonye apfuze mu bwoko se man musige mwiherana utuntu munanda ji Upfa kugwamo neza fresh beat ukayikora nese ubundi uje babiyenjana ubu none se ubundi we iyo ririmbye kinyarwanda aracyumva nk'umunyana ije ahita yumva nyina yo wabona bira n'abana nimba bitabaho niko bimeze mana ntago bira bina ari kuvanga amagambo bari kuyumva upfa kugwamo neza fresh akabaga tu mwana rako cyangwa kumvijwe ni neza nabandi mana imitwe tuba twaratese n'iminsi kuvuga ngo biriya ngo umuntu ngo ntago ya wa mukoma bose
Tuvuga ko tugiye kuzikoresha akazi gakomeye none mwebwe muri kuzana ngo bamwe bagiye mu buhanzi ngo bagiye guhanga dutekereza ahantu hari boro za dandi tujye kuziba ese iki duteranyirije hani ubwo mana uvuze kurya boro urani aba baciye babi naye babafashe jo abuzo gato bakwepye gutya umuntu nawe duhura ari kuzubara gutyo gutya ako yara bafashe ngiye ndi kubona barenga nka yabaruzi byo badukoreye hari abakomyeze ni batubwiye bafashe umugozi bahambira hahandi batendeka ku gitimana ndiyo mama yewe yare n'amarutse simbuka mu kingo kandi umuroza ari kunseka sha kandi nageze imihanda ngo nimugurire icyuma ivugire sha aracyari ngo nago barizuye none se mwebwe ko ngene nababeretsa mu giye guca ntano muri buze kunyura mutaje murangije gukatiza yemba mwa mwahabwo kandi zirahendera mu bwenye ngo ntabwo kikirikiranye kizuzumvika kandi ibyo kwibyaka bari bubije mbere sha akanaryaho cyane Ufite ubwoba bwo gusigara ehe nakubonye ndakwitegeka
ntago wongera kuza wansize kuri cumva mubwirero sibyo kugusigaho urasigara ariko nyuma y'imisi mike nzagaruka kugutora kandi ntugire ikibazo pe unyizere ko nzagaruka nkaza kukujyana ntago mbyumva ariko ubundi ko twavuze byinshi waje guca nta kintu nzanye gasumva koko naza nta kintu nkuzanye ntago byashoboka birumvikana ko ntakikuzaniye Si wishimye mugati nabareka mbika umu mugati nzaniye ni story zose simbukubike vava muzakatarazi kandi se cyane neza sha ahandi nyine urebye ni gake gake none se ubu zima ko hanze habura komeye uri kubahagana hehe uri gukurikira Mufandi ibyo rwose kirwubimbaza kuko mbikubwiye ibyo byonyine sinzi wagira ubwoba utandukanye n'umuntu wavuye hano cyane ibyo nta naho nyihuriye n'umuntu wahoze hano areka hari byinshi noneho bindi byahindutse kuri wowe cyane niba uzi guhinduka ariko byahindutse cyane pe kumva ntangaje nshishikajwe no kubimenya cyakoze uzabimenya nta kibazo ariko ntabwo nzi Ntabwo nsiga. Ntabwo nsiga. Rero ndagira ngo nyumve. Wowe urasigara hano ariko pe ndakwizeza ko nta kwezi uzamara aha ngaha. Nibwo nzakujyana. Naho ubu ngubu rwose kukujyana ntabwo byashoboka. Ukwezi? Ukwezi kumwe. Ukwezi ni kwinshi. Basi niba wumva ukwezi ari kwinshi. Reka basi ibyumweru ibi bibiri byonyine. Basi urabyemeye. Ibyumweru bibiri. Ni ukwihangana ariko wumve ngo ndagowe uzi ubuzima mbayemo bubi bubi busharira imirimo ya hano yose njye nikora ninde ni era iki ni era urumva nari nishimye yuko uje hano uje kunjyana none ntangajwe yuko ugiye kunsiga era muvandi mwinyumva ntabwo ngiye kugusiga ntabwo nazanywahangana kuba nagusiga cyangwa umutererane nari ngarutse kuba nakureba ariko ndakwizeza ko vuba nzakujyana pe muvandi wirira bebe wirira wirira pe ndabikwizeza kandi nyizera ndagusezeranya ko nyuma y'iminsi mike cyane nzagaruka kugutora si byo urumva ari ibintu byoroshye kuri wowe kunsiga hano urumva ari ibintu byoroshye umva ndabizi ko bitoroshye ariko icyo utazi ni uko noneho ibiri hanze aha ngaha byo birenze ibiri hano pe ndimo ndategura inzira kugira ngo uzabone ahantu ushyikira neza utuze wibagirwa buri kimwe cyose cyakubayeho hano ndagira ngo wihangane n'ukuri si byo kandi nyumva ndagusabye wikumva ko ngiye guterana pe basi se uranyumvise biri kure hari na biri kure era gerageza pe ni ukuri gerageza unyumve si byo ndimo ndategura inzira zose kandi nyizera ese basi nta nubwo nyizera ndakwizera ariko si uyu mwaka warushize wumvaga nyikwizera ko ukiri we era ntiwabyumva nanjye ntabwo uzi inzira nagiye ncamo muri icyo gihe ubuzima bwanjye busa nk'aho butari bworoshye kuko nk'uko wabimbwiye nakabaye nanjye narapfuye ariko nagerageje kurwana sinari gushobora kuba naguseka niyo mpamvu muri kano kanya ndi kubona hano naje kugira ngo nkoze amarira byose tubivemo kandi tuzabivamo neza si byo ikirageza wihangane bebe era era wikomeza kumbabaza kuko vuba aha ngaha
mfashe nahita ndimubika mu ngoma.